Mwana wanjye, nguhaye uburenganzira, ngaho soma wumve ko iyo ntango y'iwacu idasembuye kandi yateguwe neza, yengetswe mu muvure w'iwacu, nta mpamvu n'imwe yo kudasogongera. Umubyeyi wanjye, ntabwo nagutanga igitaramo kandi uri umubyeyi. Mbanziriza usome, nanjye ngumye usome. Nagiraga ngo hari iwanyu bagutoje nabi, ujye ubanza gutora imboga mbere y'ababyeyi. Ngaho soma. Uwo muco wacu ntuhava. Ngaho uragenda rero, ushyike mu byimbo buhoro buhoro. N'abasaza ndetse n'abakecuru, abasore n'inkumi, ngira ngo urababona imbere yawe kandi barizihiwe. Mubyeyi wanjye rero, ndagira ngo mbere y'uko twagirana ikiganiro, mbasanze mu gitaramo mutaramye, ndagira ngo abatereka amata twagendanye banzanire umutobe wo kugira ngo mbatwerere, tubane muri iki gitaramo nagitanzemo inkunga. Twagendana n'uyu muterekamata twaze iyo. Ndishimye kuko biteguwe n'umuryango ushaka ko uza mu gitaramo cyacu kugira ngo tubane muri iki gitaramo, ukabona ko nawe wateguye indi ntango ikwiye kujya mu ntango zacu. Muranyakirire intango y'umugabo tuyishyire mu zacu. Nibayishima urumva babihaye amashyi. Ngaho Presiye. Komeza utere imbere nk'umuzinga. Uyu muryango wagira ngo iwanjye wari warahinjiye, bahise bakwakira vuba, bakira n'intwererano, kandi mu by'ukuri bigaragaye ko harya n'uwiki. Nko gusaba ijambo. Ushaka ijambo? Ijambo. Muri uyu muryango? W'uyu muryango. Ko wari uzi ko tuje mu gitaramo se, shakamo n'ijambo nyine. Muryango, muremera ko tumuha ijambo umugabo? Barambwiye ngo kujya bakwemera ijambo, reka barebe ko uyu mutobe ari umwe wa kinyarwanda, atari umutobe.